ibihe byiza kuri uwo muntu akoze subscribe kuri Gasuku Media TV uyu ni umuhungu w'abanyarwanda Jesus uzamupanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ijwi ryanjye ryakoreshejwe kuri YouTube channel yitwa Jaras TV so uburyo iri jwi ryanjye mwaryumvise kuri YouTube channel yitwa Jaras TV imbere na mbere ndagira ngo mbanze mbwire abanyarwanda ko witwa Irasi Jaras cyangwa se irasubiza Jire numwe mu bana twakuranye muri karitsi y'igikondo aho nkomoka twaziranye cyane na Jaras so Jaras kuba akorana na Nkundineza Jean Paul kugeza ubu ngubu ngewe ntacyo nabivugaho ndetse numwe mu bantu nakunze kugenda ngira inama umubwira nti jya witondera amagambo mwaploadinga kuri YouTube channel yavuzwe na Nkundineza Jean Paul uyu Nkundineza Jean Paul umurebye akenshi imvuga koresha ndamutse mvuze ko atari ikigarasha naba ngiye kure y'ukuri Jean Paul Nkundineza uretse kuba ari ikigarasha gusa akaba ari n'umwe mu bantu bigize abacamanza akanigira umushinja cyaha kubera ko inkuru zose avuga iya gukunze afite uko kuvugira iya kwanze nabwo afite ibinyoma gushinja akanagaragaza ko afite ngo za proof nyinshi cyane kuri ibyo binyoma agenda gushinja iyo mushobora kuba mwaragunganye kukabazo runaka ho arakuri batabiteye ubwoba so Nkundineza Jean Paul uyu bwa mbere na mbere ngewe ntangira kubona inkuru akora ko zifite impact kuri sosiyete nyarwanda kandi ari inkuru zirimo uburozi buteye ubwoba kuri sosiyete nyarwanda zishobora kwangisha abaturage ubuyobozi nabwiye Irasi Jaras ndamubwira nti ngewe simba afite ishyari ndetse nta nicyo bintwaye kuba nakubwira aya magambo Irasi Jaras naramwandikiye nk'umupeti twakoranye muri karitsiye ndetse nk'umupeti tuziranye cyane ndamubwira nti buriya niba cano ari yawe koko ushobora kujya ugerageza ibishoboka byose mumaze gukora ikiganiro mukacyeditinga mu buryo bushoboka n'ubu ngo mfite message namwandikiye inshuro zigeze mu 10 ku biganiro byose nagiye mbona uwo Nkundineza Jean Paul yakoze so ibyo biganiro impamvu witwa Jean Paul Nkundineza ashobora kuba agikomeza kubishyira kuri ya YouTube channel urabona ukuntu bigenda iyo urwanya leta iyo wangisha ubuyobozi abaturage ibigarasha intere hamwe ndetse nabo ba genocideri bagutiza umurindi wo gukora shares za video zawe ni ukuvuga ngo video zawe zifite gusirikira hano henshi cyane ku ma Facebook account hehe mu magroupe bitewe nuko purpose y'icyo baba bagendereye baba bamaze kuyigeraho bakifashisha rero video zawe mu kurwanya igihugu mu gukwirakwiza ibihuha ndetse bakanabikoresha mu nkuru zabo bwite bashaka guharabika igihugu bashaka guharabika umukuru w'igihugu bashaka kwangisha abaturage ubuyobozi uyu Jean Paul nibwo nagerageje kuba namuhwitura bwa mbere mara kumuhwitura agaruka noneho yakajije cyane kuko niba mwaramubonye uburyo akoramo cyangwa se ubujya ateyemo ni umuntu w'intagondo udashobora kumva ni umuntu sinzi by'abayishingikirije sinzi wenda n'icyo abagendereyeho ku buryo nabonye na reaction y'uri wa muhungu ndavuga ni uyu muhungu uretse wenda kuba ya reactinga nk'umuntu udatekereza ashobora kuba yaba n'umugomo uteye ubwoba ibyo byose biza noneho guhamywa neza n'umubano wihariye afitanye na Ingabire Vigitwari ivu arabizi neza yuko Ingabire Vigitwari ari kimwe mu cyorezo u Rwanda rufite kuri ubu ngubu impamvu mwisi cyorezo ni ukubera ko Ingabire Vigitwari wo atifuriza na rimwe u Rwanda kuba rwamera neza uwo niwe muntu Jean Paul ashaka kuzana muri sosiyete yacu y'abanyarwanda kuba twamwakira nawe nk'umuntu usanzwe nyine nk'abandi bose kugira ngo abashe kugira ngo te yamamaze
ibyo bikorwa bibi n'iyo cengeza amatwara by'ingenga bitekereje genocide mu rubyiruko rwacu kuko Jean Paul twamufataga nk'urubyiruko ariko yewe kugeza ubu ngubu singirimo ndamufata nk'urubyiruko bitewe n'ibintu mba numva nyina avuga bya 80 ibyo muri kangahe n'ibiki byose so sinshaka kuvuga cyane kucyo cyangwa se iturufu ashaka gukiniraho ngo kugira ngo agaragaze ko yababajwe cyane cyangwa se wenda hari ibyo barimo baramukiniramo ku mubyimba hari abantu benshi cyane bari muri situation nk'iya Jean Paul bashobora kuba banababazwa cyane n'ibyo akora ko hari benshi cyane bakomeza kugenda banyandikira bavuga bati byonyine ifoto ya Jean Paul na ingabire bigitwara yonyine ubwayo yabaye icyorezo nawe yabivuze ati ngo ifoto yarasirikiye cyane Jean Paul si gikomerezwa si umuntu wa danger siri cyamamare ariko kubona ari we musore wenyine watinyutse agafata ifoto ye na ingabire bigitwara akanatumisirikira ahantu hose ibyo byo ni icyabaso buri wese ahita abibona agatagomuka kuki ifoto yonyine ubwayo yatumye abantu bose bagomuka sinzi niba ariko ibyo bintu mu murabyumva ifoto yonyine ubwayo uhagararanye na ingabire bigitwa bitewe n'abantu ukuntu bamuzi bitewe n'abantu ukuntu bazi ibyo avuga bitewe n'abantu bazi ibyo akora n'uburyo agambanira mu Rwanda n'uburyo yirirwa akorana n'imitwe y'iterabwoba haza FDL n'ibindi n'ibindi bakabona umuntu w'umusore wihita ko ari umunyamakuru ufite influence runaka arifashe agiye kwifotoranya nawe kandi yumvishe n'ibintu byiza cyane hari n'indi video yigeze kuvuga ngo anamutahira ubukwe ngo rwose nta kibazo cyaye ngabire vugitware ibintu nk'ibyo ngibyo so urumva byonyine umuntu ufite iyo ideoloji ubwayo uramutuvuze ko atari ikigarasha waba utaye ukuri cyangwa se waba ugiye kure y'ukuri sinitaye cyangwa se sinkoze ino video bitewe n'uko wenda yaba yaravuze ngo ndi ntera hamwe nibyo ngo nibyo mu gihe cya sederi ngo nibiki nibiki ngo by'abajideri sinzi wenda impamvu yagerageje kuba yabisanisha niyo mpamvu babwira ni uyu musore nuwo kwirinda umujinya we cyangwa se reaksioze zishobora guhita zigaragaza imikorere ye nabo bifotoranye impamvu nkunda gusubiramo kano kantu ni ukubera ko Jean Paul uyu imvugo ndetse uramutse unamurebye mu maso kereka bari mba bikora yasinze kuko wambona n'ubundi abitameze neza mu maso ariko suwo guhabwa umuyoboro wo kugira ngo anyuzeho ibyo bitekerezo bye bipfuye nagiye mbibwira Jaras kenshi akanambwira ati harimo byinshi aho ngo twakuye mu buriye biya nuko nyina ari bikeba byasigayemo hari byinshi babeditinze so uyu munsi bampamagaye we kugira ngo yidefend urumva umuntu utarize umuntu udafite capacity intellectuelle iri namacuba ashobora kuba yakora makosa akabona ko yakoze amakosa mu gushaka kwidefanda agashaka kubihereza indi nyito ni ukuvuga ngo kugira ngo Jean Paul aze asubize video namukozeho ngaragaza uburyo ari ikigarasha ndetse no kurana n'ibigarasha urumva bamuhereza idea zibyo agomba kuza kuvuga mu kwiregura bakamubwira bati Jean Paul rero hari ahantu urabona ko abanyarwanda bashobora kuba bakubonye mu kundi kuntu bitewe n'ukuntu wakoresheje amagambo akarishye kugira ngo ujijije rero uze kuza kumuhamagara kuri telefone je iskwiza umubaze niba ari urwanga gufitiye sinzi niba ako kantu barumva kumva so yashatse gu clearing the air agaragaza ko wenda nshobora kwemeza ko njye mufitiye urwango nabubwije ukuntu umwana njyewe narwa mufitiye ubwo sinari inkuzi sinigeze nasangira nawe nta na kimwe kuri wowe narinzi icyo yewe narwanyaga nacyo ni ideology yo kwigira umuntu w'umucamanza yo kwigira umuntu w'umushinja cyaha ariko nanone unarwanyiriza mu iki ubuyobozi ibyo bigatuma ubikira kubigarasha kubanga u Rwanda kubarwanya ubuyobozi bw'u Rwanda
ngo bagire gute ngo noneho barusheho kubona umurindi wo kugira ngo bakomereze mu mujyo wo kurwanya u Rwanda mu buryo bwiza bavuga bati bafite abayimfoma babo.